burijo turaryama tugasohoka mu isi isanzwe tukajya mu nzozi zacu handi twatubona ibintu byose bishoboka. Abantu benshi ntibabasha kwibuka ibyo babonye mu nzozi zabo igihe bakangutse, nyamara hari n'abandi burya ngo bashobora kwitoza kugira ubushobozi bwo kurota, nyamara banasobanukiwe ko bari kurota muri uwo mwanya biri no kuba bakamera nk'aho bari mu buzima busanzwe hahandi ubukora ikintu bizi kuri kugikora. Nyamara bagaba ngo baba baryamye ndetse baguye agacuho cyane, nyamara mu gihe cyo kurota ngo bakamenya neza ko bari kubikora banabyuka bakibuka ibyo bari barimo. Ahangaha muri iki gihe nyine ku bantu ngo bameze gutya baba bazi neza ko bari mu nzozi kandi ngo bakanayobora n'ibibera muri izo nzozi. Ibi ngibi ni ibizwi nka lucid dreaming. Twagerageje gusoma ibitabo bitandukanye bisesengura inzozi ngo bitwigishe uko umuntu ashobora kugira ubu bushobozi bwo kurota ariko akamenya neza ko ari kurota. Dukurikire rero kugira ngo umenye byinshi ku mikorere y'ubu buryo bwo kurota ndetse n'uko wabikora. Aka ni agace twahari ibijyanye n'indwara zo mu mutwe ndetse n'imikorere y'ubwonko. Ngewe bakusanyije kandi ugiye kwibagezaho, ndi Muhire psychologist Bikers. Ubundi uku kurota usobanukiwe kuri kubikora bikora bite? Abantu bagera kuri 58% bavuga ko rimwe na rimwe barose basobanukiwe neza ko bari kurota nyamara basinziriye. Ni mu gihe abandi bo bagera kuri 21% bo bagaragaje ko ari abahanga muri ubu buryo bwo kurota. Reka turebere hamwe amateka y'uburyo bwo kurota usobanukiwe neza kuri kurota ibizwi nka lucid dreaming. Abantu bamaze igihe kinini cyane bazi ko kurota usobanukiwe bibaho. Ibi ngibi ni imvugo nyine yitwa lucid dreaming. Iyi mvugo lucid dreaming yahanzwe n'umuhanga uzwi cyane nka Frederick Van Eeden, muganga mu by'imitekerereze w'umunyamerika. Akaba yaragize iki gitekerezo mu 1913. Kurota usobanukiwe bibera mu gice cyo gusinzira kizwi nka REM sleep. Iki ni rapid eye movement. Iyo umuntu arota asobanukiwe ko ari kurota, haba hari ibikorwa byinshi by'ubwonko mu bice bya prefrontal lobe biherereye mu gahanga. Abashakashatsi batangiye kwiga cyane ku buryo bwo kurota usobanukiwe kuri kubikora mu myaka y'igihumbi 1970, basanga bibera mu gice cyo gusinzira kizwi nka REM cyangwa se rapid eye movement, kandi bikaba cyane cyane mu ijoro rwagati nyine, mbese cya gihe umuntu aba atumva ibijya mbere hanze y'umubiri we. Matthias Dethmann, umuganga w'imitekerereze ukoresha gusesengura inzozi mu buvuzi bwe, avuga ko igihe cyo gusinzira kugira ngo umuntu arota asobanukiwe uko ari kurota gitandukanye kuri buri muntu. Dethmann avuga ko muri rusange igihe kinini cyo gusinzira aho byose biba bituje, cyane cyane mu gice cya kabiri cy'ijoro, mu gice cya REM sleep cyangwa se ya rapid eye movement, byongera amahirwe yo kurota usobanukiwe neza ibyo uri kurota. Ubusanzwe igice cyo gusinzira kirimo ibihe bibiri, ibizwi nka non rapid eye movement ndetse na rapid eye movement. Ibingibi rero bikurikirwa n'ibindi byiciro. Ibingibi rero bikurikirwa n'ibindi bice bizwi nka N1, N2, N3 ndetse na N4. Ibingibi bigaragaza uburyo butandukanye bwo gusinzira. Muri rusange icyiciro cya mbere cyo gusinzira cya non rapid eye movement, ahangaha iyo ugiye gusinzira umubiri uraruhuka, umutima n'ubuhumekero bigatangira kugabanuka, ibice by'ubwonko bigabanya umuvuduko bikoraho, hanyuma bigatera umuntu kugwa gacuho nyine ndetse no gusinzira gake. Icyiciro cya kabiri icya non rapid eye movement, ubuhumekero n'umutima bihuriza hamwe, amaso akareka kwinyeganyeza, ubwonko bukagira ibikorwa byihuse. Hanyuma igice cya gatatu cyo gusinzira cya non rapid eye movement, ahangaha ibizwi nka delta wave byo mu bwonko, mbese bibera mu bwonko bituma umuntu asinzira cyane. Hanyuma hano rero ni naho umubiri utangira kwisanasana, mbese za proteine zigatangira gusubiza imbaraga mu mubiri ndetse no gusana ingingo zimwe na zimwe.
Icyiciro cya kane ari nacyo cyakindi cya REM cyangwa se rapid eye movement. Angaha iyi REM ibera mu minota 90 y'icyiciro cyo gusinzira. Angaha none ibihe bikomeye byo kurota biraba ni muri cyagihe ubwonko bukora cyane, kandi muri iki gihe ingingo ziba zihagaze gukora by'agateganyo. Ushobora kwibaza uti se noneho ni gute wagira uburyo bwo kurota usobanukiwe, mbese usobanukiwe kuri kurota? Hari uburyo bwinshi bwo gutuma umuntu arota asobanukiwe ko ari kubikora bigeze mu myitozo y'ubwonko. Kugerageza uburyo butandukanye bishobora kugufasha kubona uburyo bwiza bwo kumenya ko uri kurota, ndetse ukanabigiye kukubishaka. Uburyo bwa mbere ni imyitozo yo gusuzuma ukuri, ibizwi nka reality testing. Gusuzuma ukuri ni ugushidikanya kukuri mu gihe uri maso. Ibingibi burya ngo bishobora kugufasha cyane kurota usobanukiwe kuri kurota mu gihe usinziriye. Kora ibikorwa runaka ku manywa hanyuma ukabisubiramo kenshi, nabyo ngo bishobora kuguha ubushobozi budasanzwe bwo kwakura cya gice cya prefrontal lobe, bikagufasha kuba watangira kubigarura mu nzozi zawe usinziriye. Hari urugero Determan yatanze mu gusuzuma ukuri cyangwa se reality testing. Hari urugero rw'isaha, ese ushobora gusoma igihe neza cyangwa se imibare ntisobanutse? Hari urugero rwo kureba mu ndorerwamo, ese ubona ishusho yawe cyangwa ubona indi shusho itari yawe? Hari urugero kandi ngo rwo gushyiraho urumuri, ese amatara akora neza cyangwa hari ikibazo? Ibingibi bigerageza kubikora nyine ubishidikanyaho, nyamara usanzwe uzi ukuri guhari ariko nyine ukabishidikanyaho ubizi ndetse ubigambiriye, kugira ngo nyine utoze bwa bwonko kureba kure cyane hahandi buri wese usanzwe uri mu buzima busanzwe adashobora kuba yatekerereza cyangwa se ngo arebe. Urundi rugero ni urw'ikiganza cyawe. Ese ikiganza cyawe ni kizima cyangwa se iyo ukitegereje cyane ubona intoki zawe zisumbana? Urugero kandi rwo gufunga amazuru yawe, ese ushobora guhumeka cyangwa niyo waba ufunze amazuru yawe wanahumeka kandi neza? Kugira ngo ibi murabizi neza ko twese duhumekera mu mazuru, ndetse yewe ushobora no gutekereza ko ufunze amazuru utabasha guhumeka. Uyu mwitozo wo gusunikira gufunga amazuru ukaba wareba ko wanahumeka nyamara ya mazuru afunze. Ikindi kintu cyo gukora ni ukugira igitabo cy'inzozi. Gutangira kwandika ku nzozi zawe igihe ubyutse ngo birafasha cyane. Ibingibi bifasha kumenya amahurizo y'inzozi zawe, kumenya neza imiterere yazo, ndetse no gukomeza kuzibuka. Hari ubundi buryo abahanga bagiye bagaragaza, hari nka technique ya MILD cyangwa se mnemonic induction of lucid dreams. Angaha no gushyiraho intego yo kumenya kurimo kurota mbere yo gusinzira. Ahangaha ngo ukoresha amagambo cyangwa se ishusho ushobora kwiyemeza ko nyine ugomba kurota kandi ukaza kuba ubizi kuri kubikora nyine. Iyo ngo ibingibi ubyitoje kenshi bituma icyo gitekerezo kiza kwisonga mu bihe wasinziriyemo, hanyuma uko ugenda ubikora kenshi rero birangira uri kubaka ubwo bushobozi budasanzwe. Urugero, ushobora nko kuvuga ngo ndaza kurota kandi ndaba mbizi ko ndi kubikora nyine, hanyuma ukabisubiramo kenshi bikaza gutuma koko bikubaho. Ubundi buryo ni ubuzwi nka wake back to bed. Hano ngo habaho gusinzira igihe runaka hanyuma ukabyuka mu masaha ya mu gitondo ubundi ukongera kuryama. Ibingibi burya ngo bituma utangira bushyashya ubundi ukaza kugira igihe kirekire cya REM cya kindi twabonye nka rapid eye movement. Hahandi nyine bibera muri cya gice kiberamo ibi bitangaza bya lucid dreaming. Ikindi kintu cyo gukora burya ngo ni ugukora meditation. Iyi myitozo irafasha cyane mu kwiyumva ndetse no gukomeza kwibuka inzozi zawe. Burya ngo gukora ino myitozo yo gutuza bituma umuntu agira ubushobozi bwo gutumbira, kwiyumva ndetse no kwigenzura, ndetse no kugenzura ibitekerezo byawe mu bushobozi burenze ibitekerezo bisanzwe, ibizwi nka metacognition. Bino rero ngo bituma ugira bwa bushobozi bwo kurota nyamara ukanasobanukirwa kuri kubikora. Hari ibishobora rero kugufasha mu kurota usobanukiwe kuri kurota.
uburyo bwa mbere no kwiyemeza kwiyatura hamagambo nyuma yo kurwana uhagarika inzozi ushobora kugenzura ibyabereye muri izo nzozi kugenzura byose ukoreramo rero ibingibi ngo bishobora kugufasha cyane kugenzura inzozi zawe kwishima ndetse no gukomeza kuryoherwa n'inzozi zawe bitewe n'izo arizo ikindi buryo ngo nukugira ibyo ukora ku nzozi zawe ushobora guhangana n'ibyo wanga mu nzozi zawe ndetse no kubigabanya mu buzima busanzwe hanyuma kandi ngo gukora ibyo ngibyo bigushobokera mu nzozi zawe bishobora kugira uruhare runini mu iterambere ryawe bwite ndetse no kongera ibyiringiro byawe mu buzima busanzwe hari uburyo kandi bwo kuguma mu nzozi usobanukiwe kuri kuzirota ibyiza by'uburyo bwo kurota usobanukiwe kuri kurota nuko ngo bifasha umuntu kumenya byinshi mu buzima bwe bwo mu mutwe ukugenda witoza rero ni ngombwa kugenzura neza isano hagati y'ubuzima uba musinziriye ndetse n'ubwo uba muri maso kugira ngo uko kurota usobanukiwe ibyo uri kurota bitazapangamira inshingano zawe zo mu buzima busanzwe ni ngombwa kandi kumenya ko ushobora kugenzura inzozi zawe hanyuma kandi ukibuka ko inzozi zawe zitakugenga kwitoza uburyo bwo kurota usobanukiwe kuri kurota bishobora kugira ingaruka nziza ku buzima bwawe bwo mu gihe uri maso ibingibi bishobora kugufasha cyane kugera ku rwego rwo kwiyumvamo icyizere ndetse no kongera ububasha bwo kugenzura inzozi zawe ibingibi byose rero binajyana no gukumira inzozi zigira ingaruka mbi inzozi burya ngo zifite amarangamutima menshi ndetse n'izisaba gukoresha ubwonko cyane ibingibi ngo bishobora kuguteza ikitwa hangover y'inzozi mbese ni nk'isindwe ry'inzozi nyine aho wumva unaniwe cyane bidasanzwe igihe ubyutse gukora ibintu byiza rero byagufasha cyane kwirinda ibingibi ni ingenzi cyane hari imwe mu myitwarire ukwiye kugerageza kugira ngo ibingibi ntibikubeho harimo kurara neza mu buryo bwiza kandi ukubahiriza igihe cyo kuryama harimo kuryama igihe gihagije buri joro harimo kwirinda inzoga mbere yo kuryama harimo kandi kwandika mbere yo gusinzira ndetse no kwandika nyuma yo gukanguka bitewe n'ibyo warose harimo ngo gukora imyitozo y'umutuzo ibizwi nka meditasiyo ndetse hakazamo no gushyiraho intego ndimo ngana ku musozo kwitoza uburyo bwo kurota usobanukiwe kuri kurota ibizwi nka lucid dream bifite ingaruka nziza ku buzima bwawe bwo mu gihe uri maso nk'uko twagiye tubibona kurota usobanukiwe kuri kubikora bishobora kugufasha cyane kugera ku rwego rwo kwiyumvamo icyizere ndetse no kongera ububasha cyangwa se ubushobozi bwo kugenzura inzozi zawe ndetse n'ibyo ushaka kugeraho mu buzima iki ni ikiganiro Psychology for Better Life ni mu gace tubagezaho ibijyanye n'indwara zo mu mutwe ndetse n'ibindi bijyanye n'imikorere y'ubwonko niba wadukunze kura like kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro ndetse tugishyiraho video y'uhita uyibona hanyuma unadusangize abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse twaguke hanyuma ubaye ukeneye kutuvugisha watwandikira birashoboka ko kandi waba ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se mu mibanire ushobora kubona nimero aho hasi ukatwandikira cyangwa se ukaduhamagara ubundi natwe tukagufasha guhura n'inzobere therapist ikiganiro Psychology for Better Life cyo nakagaruka njye wabakusanyirije kandi wabagezagaho ndi Muhire psychologist ciao ciao.